imiryango yawe yateranye ije kugushimira ibyiza wakoze ari kera no kugeza ubu ikakuririmbira ubudatuza umva amajwi meza y'imbaga nyinshi ije kugushima ije kukurata kuko ari wowe nyakuvuga ibizima gutuye ibyacu byose mubyeyi imiryango yawe yateranye ije kugushimira ibyiza wakoze ari kera no kugeza ubu ije kugushima mu bivugo n'ibizigo umva amajwi meza y'imbaga nyinshi ije kugushima ije kukurata kuko ari wowe nyakuvuga ibizima gutuye ibyacu byose mubyeyi ngaya amajwi yacu uyagorore uyahuze n'amajwi y'abamarayika bawe imiryango yawe yateranye ije kugushimira ibyiza wakoze ari kera no kugeza ubu ikakuririmbira ubudatuza umva amajwi meza y'imbaga nyinshi ije kugushima ije kukurata kuko ari wowe nyakuvuga ibizima gutuye ibyacu byose mubyeyi. Wow, bavanza kujyana muri korali indirimbo ndirimbira i Kanombe. Reka hajya muri chapelle ni hehe haba ariye muri chapelle hari ari je nkunda indirimbo ariyo nkunda nyine y'abakatolike kandi urayizi ivuga ngo iki reka ndata Imana data reka ndata Imana data reka mvuga ibigwi byayo reka nyishimire ingabire y'ubuhanga n'ubwenge ribyo yaremye iri mw'ishusho yayo. Wow. Azi neza.